Zirita, les Zirita, Zichipe, ya bagabo ya Rayon Sports, ntabwo nemeranya nizabaye nziza, sinziza. Nikimenyimenyi abafana ntago bajya ku kibuga. Sibyo? Ariko ubyo twemera bretse gatoya. Ariko ya fondation nje nita raft. Urumva? Yamaze kuba seted. Igisige ni ukumenya ngo ese ahubwo twe dusigaye haturi hano njyewe ritadi n'abantu turi kumwe birasaba undi muntu utari nje birasaba njye ritadi birasaba nde ko fondasi hari igisigaye irubakirwaho ibintu biri stable Rayon Sports yubake ku buryo burambye ni donc ni yo idea yanjye ni yo opinion yanjye irangira aho ngaho icyo mbona hari cyamaze gukorwa kimaze kugerwaho byibuze abantu bakwishimira ariko se am I the person donc ni njye muntu ndi kumwe naba kwanza wenda ubwo tunafasha abani niyo namwe anavugaga ni inama numwiherero uzabera Inyanza icyo uzabushinzwe donc uzavamo akanama donc bizaturamo abantu bazafasha mu recruitment kuko hari abatangiye gukora icyo nakwita nka scouting ku makuru mfite ntago aribo bazagena ibyo kuba ngo retired azaturuka cyangwa azatora ko retired afite konti amenye afite amasezerano azagera mu kwezi kwa 10 donc manda yatorewe manda nibwo izasozwa icyo gihe rero nibwo hazaba na assemble ida mba yiyamaza cyangwa cyangwa assemble koko irayigira baba fan club bamwe baje gukoma amashyi makuru kwizabera Inyanza eh izabera Inyanza kugekera wowe ni umwiherero ofete wa mafani club uyo ntagara assemble ni umwiherero wa mafani club uzabera Inyanza ni nawo niyo format bazabinyuzamo kugira ngo ariko ikizaba gihari nubanga cyambere na mbere nokureba nyine uko umwaka w'imikino wagenze ariko by'umwihariko barashaka ngo kugira ngo bitoremo abantu kuko kandi mushobora kuti hari abantu tuzi bari capable yo kumenya ngo twari kritika duca bikagenda gutya bakadufasha muri wese atanzira tekereze byo karenzi ajya comment mora ndakora comment koreho ari kubanzura kashimire radiant yacu yifashe byo rero sibyo byaba byizi yo support yibonye ariko no mugida hari ukuntu yabagaho eme yavuze ati ndi umwubatsi ndeba fondation mbere y'ibindi fondasiyo ya Rayon Sports ni iki umusingi wa Rayon Sports wari iki wa association ya Rayon Sports na abanyamuryango ndetse na stabilite yawo batawurwaniramo byibuzika bifite aho hiri eme I ujya kurya kanyoni nta buri zina kita ntagabareyo bigeze barwanira mu ikipe yabo nese byageze muri RGB gute kugira ngo bakemure ikibazo byageze muri RGB kubera umuyobozi wagiyeho urumva nawe mu byukuri uje atamenyereye ukoreyo isanzwe kuko nawe abenshi mu bareyo ntibari bamuzi yaje n'ikimanuka nawe mu gihe gito bamugirira icyizere bamubwiye kuva nkuko bakuyeho abandaranga urakoze ajya muri RGB kandi tujye twumvikana ibyo tubona n'amaso yacu urakoze cyane eme ibyo twica mu ijambo naguhaye umwanya ibyo tubona n'amaso yacu ntugatekereze ko ariyo reality muri RGB uvuga ntaguzi ibyaberagayo muri ministeri ya sport ntuzi ibyaberagayo ntuzi n'abari babiri inyuma uretse kubyitirirwa bareyo ariko ntuzi sadati na support yarafite ntuzi hari ibyo utazi so reka tureke kubiterura ngo tubitereke kubareyo ari nayo mpamvu uyu munsi abantu bifata ngo ariko urabona umuntu washobora abareyo ibyo sinjya mbyemera abareyo ntago ari abasazi ku buryo ubu bwabo badashobora kugira umuntu bayobora narakubwiye ngo rwa gacondo yavuye harasimburwa neza mu mahoro ntawarwanye sibyo uwo musimbuye asimbura undi nta mpaka asimburwa na meya asimburwa na gacinya asimburwa na muvunyi kugeza muvunyi asimbuwe na sadati nibwo ikibazo cyaje ntabwo umusingi wa Rayon Sports ari score ntabwo umusingi wa Rayon Sports ari isura nziza ntabwo yigeze ibura isura nziza ndakumenyesha ko abatera nkunga ifite uyu munsi badatandukanye nabo yari ifite mbere Rayon Sports yari ifite score ntabwo yaje idafite isura nziza Rayon Sports yari ifite Radiant ntabwo yaje idafite isura nziza Rayon Sports yari ifite Airtel ntabwo yaje idafite isura nziza Rayon Sports yari ifite abaterankunga my dear friend ntabwo yabazaga mu muhanda babaga bafite abo banegosia babaga bafite amadokima asinywa yandikwa amasezerano asinywa ibyo ni ibikomye n'ibindi bikorwa mu muhanda ibyo ni ibintu abantu bagenda bagakreya arakanusha kutarengagare
kumbwira ngo Rayon Sport uyu munsi ifite ibiro ziniya biriya biro hari abayobozi bayobereye batabyinjiramo for your information batabijyamo ngo biraciriritse ntabwo umuvunyi yakunama ngo yinjire muri biriya biro ntabwo umuvunyi yabuze amafaranga yo kodesha ibiro niba yarafashe n'urugero Robertinho akamwishyurira hotel akaba muri hotel y'ibihumbi bitatu ku kwezi akayiba mu mwaka ntabwo yabuze igihumbi cyo gukodesha office niba Prosper yarafashe abatoza staff akayishyira muri apartment umwaka ntabwo yari kubura amafaranga yo kodesha office ibyo ni ibintu abantu bagenda bagakireba bakazana bitari byo ntabwo wajya ikipe kugira ngo ijye mu matsinda hari structure bakubaza kafu hari ibintu kubaza hari ibintu ukora sibyo ibyo ni ibintu abantu bazana bagakireya bitari byo umusingi wa Rayo retired yarawushenye ntago yawubatse umusingi wa Rayo nibanyirayo nabakunzi bayo bafite ubushobozi kandi ari bishingiye huko niho yashingiraga abo batera nkunga Rayon Sport ifite muri mu mvugo uyu munsi bashobora wowe bivuga ngo uyu munsi sinzi abantu bise bavuga ngo imishahara ngo kera yari make no suko babara amafaranga amafaranga mu 2013 siyo uyu munsi uko ibirayo byaguraga siko bigura uyu munsi amafaranga agira agaciro bitewe n'igihe cyayo niba rero yarahembaga 20 uyu munsi kabihemba 30 wakaba bibara mu gaciro faranga nuko rigenda rihindagurika rizamuka so ibyo ntabwo ari igisubizo ntabwo Rayon Sport uyu munsi abafatanyabikorwa ifite sibyo bananirwa n'urugero kuyihembera imishahara kandi neza ariko ntago bazatanga imishahara ngo banatanga recruitment banyiri ikipe abafana bayo abakunzi bayo bashobora kwishyira hamwe bakagura umukinnyi umwe babiri batatu bane batanu uyu munsi icyo cyaratakaye niwo musingi wari Rayon Sport ni ukuvuga ngo basigaraga barwana n'imishahara ariko abakinnyi babafite abakinnyi babaguze icyo cyaratakaye iriya Rayon Sport nabonye mu kibuga nta muyobozi wayobohereye utahemba iriya kipe iriya nabonye mu kibuga nta muntu utayihemba nta muntu utarekereta iriya kipe y'amasezerano y'amezi atandatu y'umwaka umwe yose ejo bundi izagenda ntayo ni ukuvuga iki icyitwa Rayon Sport ntabwo ari iriya ofisi iriziniya iyo image uvuga ntabwo abo batera nkunga nkubwiye Airtel Radiant Skol n'abandi bigeze babura Rayon Sport iyo nkubwire ijya mu matsinda ntabwo yigeze ibura itike y'indege yagiye South Africa ijya Mozambique yagiye Nigeria yagiye mu baturanyi Kenya na Tanzania yazengurutse Afurika ntabwo yabuze itike y'indege nta leta yayishyuriye indege n'abakunzi bayo bayishyuraga icyo nicyo yari ishingiyeho naho rwari ruzingiye naho ikibazo kiri Rayon Sport yari ifite bisi yayo inyura mu mujyi abantu bose bakamenya ngo irahise itatse abaterankunga iriho ibintu byose ku buryo yanyuraga mu mujyi umuntu wese akamenya ngo ni Rayon kuva ibyo bibaye yaparitse hari irindi irangira kubera ubuyobozi bwagiyeho bunanirwa kuyijera of course byarananiranye ku ngoma ya Sadat yasanze bamaze kwishyura 50% bagomba kwishyura tranche zakurikiragaho ngo Rayon Sport birubaka ngo imaje ngo umushinga sibyo ibintu byose wavuze nibyo bikubiye mu ijambo rimwe wavuze urumva ikita kigikonfirma yuko nawe ubizi neza wigiza nkana nuko wavuze ngo hari umuntu waje nk'igihubuka bamuha ikipe cyane uzi impamvu nuko ntaho yari iri nta murongo yari ifite noneho niyo mpamvu bayimuhaye buretse gato uzi impamvu nyine nabo bayihaye ntibamuboneye muri cyane buretse oya no buretse gato ariko no
nyine aho niho nakubwira abantu donc icyo kuri muvunyi abantu bashaka kwitsinda uretse garenze uhera kuri muvunyi iyo abantu ni wowe winyibukije kuva kuri muvunyi ijambo legaje ni kukubaza uhera kuri muvunyi ndigushaka kukubaza karenze urambariza rimwe umuntu uhera kuri muvunyi kandi ndigusoza uri gusubiza ikibazo ntarasoza kubaza reka mbanze nkibaze nibyo byiza karenze ndaguhunkanya sibyo nuvuga ngo impamvu umuntu yashobora kuba yaza akabashukisha prime zimya wenda za meza biri nkuko bivuga akabashukisha umusaruro umwe mukita mumugira president ndi kuvuga abo bantu intamzi nuko ni ikipe itarifite aho iri hanyaho aka kanya nta kintu ushobora kugenda ugatanga mu ikipe twa Rayon Sport ngo kuko ndi karenze cyandi emenzanya amafaranga nyatanze aya nani inshuri nizi ngo mite nitwa president wa ekipe bite nuko ifite umurongo kuba president ce n'est pas n'importe qui bitanduke nuko iri mezi kiri kuri uwo muhanda baricaye ibugesera bamanika amaboko bose batora Sadat wari umusuzestinye rero ntabwo umusuzestinye wari umusuzestinye mvango yaje nk'igihubuka kandi iyo ni mvugo ikoreshwa n'abayobozi bayobora Rayon Sport kugira ngo bangishe umuntu abantu banzu nyumva emere waretse mvuga ko nakubaye umwanya ariko abantu icyo bavuga nakubwiye ngo Rayon Sport yasanze Sadat aza yasanze Rayon Sport ivuye mu matsinda niko bimeze yari ivuye mu matsinda yari kimwe cyakabiri iyo sezoni twa gikombe muri kimwe cyakabiri hari haciyemo umwaka umwe kare nyuma inatwara shampiyona nyine yari imaze gutwara iyo shampiyona hasigaye abakinnyi bake nta kintu gisigaye abantu bati ni ukuvuga iki mushaka ko mujugunyira icyabaye ni iki oya Rayon Sport yari ivuye mu matsinda oya nta kibazo uko yari imeze kose yari ihagaze neza kugeza icyo gihe Rayon Sport abanyamuryango bayo haje umuntu witwa Munyakazi Sadat batari bazi cyane ariko mu gihe gito kitagera ku mwaka baramubonye nk'umujene ufite ubushake ukunze ekipe utanga prime ekipe yatsinze kukiyongereye kuri icyo ufungutse mu bijyanye no kuba yakora imishinga yicaje abakadire ba Rayon Sport barimo abo bamuvunyi bayiyoboraga aravuga ati ariko genda umujene mfite imishinga imeze gutya fiti yitwa MK card fiti ibi nibi dore Rayon Sport zagenjeza miliyoni 60 ku kwezi nk'abanyamuryango bafite demokarasi bisanzuye bihitamo umuyobozi hagati yabo baricaye baravuga batari kuyu mujene muvunyi wayoboraga ikipe wasaga naho ari mukuru muri bo aravuga atari kuyu mujene witwa Sadat uje arimo aravuga ko afite imishinga afite ubushake bwo kutuyobora aravuga ko azabona miliyoni 60 buri kwezi Rayon Sport none ikaba yarenga amatsinda igatwara n'ibikombe bya Afurika ko dukunda Rayon Sport uyu mujene twamugiriye ikize ndibuka ko ubwo twakiraga muvunyi nkora kuri Radio DC yaravuze ngo nabwiye Sadat ni miliyoni 60 uzihorere Rayon Sport niyo yabona 30 gusa iyo mishinga yawe nishobora kwinjiriza Rayon Sport miliyoni 30 zonyine Rayon Sport izaba ikipe idasanzwe muri Afurika dore umwanya turasaba abareyo nk'abakadire baraza kugushyigikira bagutore nyuma y'uko byanze imishinga ye yazanye n'iki by'uko byanze iyiba Rayon Sport itara hatarabeshwa inzego z'igihugu ngo zize zinjire mu miyoborere ya Rayon Sport bari kwicara bakongera bakitora mundi nk'uko bakuyeho gacinya
nkuko bakuyeho ntamaka nkuko bakuyeho nundi bari kongera kuvuga bati uyu muntu twamugiriye icyizere nk'abareyo ariko turabona byanze reka tumukureho mu gihe cyo kumukuraho bya biciye mu zindi nzira byagiye muri RGB bijya muri ahandi bijya ahandi kururukururuzi bakururukururu ibibazo naho Rayon Sports byatangiriye ikintu cya Rezilita umufana inshuro zose aba enoye na Rezilita ukugiye kubwira bariyo ngo noneho ubinabimenye sini nuko ngo Rayon Sports kuba itaratwaye igikombe mu bintu bizayigora ntitugiye kujya mu gihe cya transfer kabonye nyeri bwa kandwaga uzabona umusaro wabo yego na Rayon de ushaka kiretse ni haza bya binyoma nyina banakomba ko agiye kuza umukinyi wa piramide akasanga wa Elahiri umwe wa Idadi n'uwa Melody bakaba abantu bakabeshwa ibyo bita kuhura kuyoba kayobye nandi gusoza byinanirana kwenda kumuha umwanya usigaye kugira ngo nsoze nandi kuvuga nti kuri Rezilita umufana wari wese hariho hose ku isi icyo mfana na ekipe cyane burya ni Rezilita kuko ntagare abafana bose bashobora gusoma wenda projet ekipe irimo ikintu cya mbere cyihutirwa ni Rezilita nta projet ifite nakoza n'ibihari uyidusobanurire ihari bisanzwe guhemba na polisi irahemba na mukurira hemba ntijyijyamo ikirarane yaba reka nkubwire ikintu guhemba si projet yaba nimba nta improvement mu myaka ine koko ihari gukodesha office ntabwo ari projet ibyo mwita umushinga niwe tutarumva nibyo dukarenziye we yabajije tubwire uwo mushinga n'uwo score kuyizana si projet kuko bari hasanze niwe mutera nkufatanya ukorwa mu zo rero sizo projet no tubwire nyine iyo projet tuyimeje zo sizo projet projet tubwire telefone ko kubaka stade hanaha resport kubaka office hanaha tubwize kuri projet ya Rayon nicyo kintu kigoye kumva rero okay biragoye niyo mpamvu bisaba kubyitondera kugira ngo tuguteza amatwi utubwire umushinga umwe nibura buriya kugira ngo abantu bawitabire yego iyo wakuri radio nyishereje sibyo akuri radio nyinshi ntabwo radio igiye iyo bamaze kwemeta frequency iri kuvuga ntabwo bihagije ngo ibigo byose bite bizana ama publicité kwamamaza kugira ngo bagwe kontra nziza n'iki byose hari stabilité bisaba iradio ya kugira nyizere ndayiha kontra ya miliyoni 3 buri kwezi kuri publicité yanjye sibyo byibuze nizeye gute ko abo bantu bazaresista atari abasikama ari abantu donc stabilité iyo radio yawe ikintu cya mbere cyari kigoranye ko ari ugubanza gushaka iyo stabilité y'ikipe Rayon Sports nk'association irahari nayishaka nkayibona uwe madamu Yuste yaravuze ngo Rayon Sports turayishaka tukayibura turayishaka tukayibura ntabwo tuzahanirira ubu barayifite ubu washaka ukayibona ntabwo washaka ukayibona se yaje kuyisanga mu ntuzi ubirahari mu rya soko ryitwa ngo iki hari hariya ku isoko ziniya yego urashaka ukayibona niyo reyo oya iriya ntabwo ari reyo ufite aho uyisanga Rayon Sports ntabwo ari iriya office ya ziniya abantu babyumve neza Rayon Sports ni mu kibuga nibyo turi kubona nibyiha abafana ba niyo mvuga ngo aracyari mu misunderstanding Yuste yavugaga ntabwo yavugaga urumva yavugaga umuryango kuko uwo reberera ni umuryango uwarebera n'umuryango nkuko afata ishyaka nkuko afata idini na buzimbo hari na interview hayi igihe kubijyanye n'imiryango ngo nitegeko ridasohotse niyo context we afata muri yego nibyo handura inzu sizi impamvu muhuza rero ntabwo ari iyo hoya none se rero ntabwo igomba kubonwa muri izo mbago atari uko bimeze iyi association uvuga ntabwo yajya muri RGB ijya muri RGB kuko ari association nk'izindi n'ikintu kidafitaho kiba kirasohoka kafu na buriya na federasiyo zose mpuzamahanga ikintu zubakiyeho uburyo ni strictire yo kumenya nuvuga ngo ubu wasohoka muri FIFA n'amategeko ahamye wasohoka ukageza aho ujya mu matsinda ari ibintu uhuza utazwi ntabwo ari izo mvambwire mu gihugu barakubuze kafu yari izahiri RGB aba bantu badufata nk'abantu bazi ubwenge two kubayobya bande Karenzi RGB nta nihure n'umupira none ko yawujemo buretse ntago yawujemo RGB ni donc bo bareberera aya association Rayon Sports donc kugira ngo ibone ubuzima gatozi byasabye kuba ari association ubuzima gatozi ntago butangwa na FIFA sibyo se am I wrong ubuzima gatozi ntago butangwa na FIFA se reyo kuki buretse gato ikintu nawe utazaho kiba buretse gato abwiwe n'iki se ubikubwiye ukugiriye inama yo kumbaza iki kibazo abwiwe n'iki buretse gato dore ikintu gihari nakubwiye ngo ubuzima gatozi bwa association mu Rwanda butangwa na RGB RGB ifite uburenganzira kuri association yari bufite ariko ubuzima gatozi yabuhawe na RGB ntabwo butangwa na FIFA ntabwo butangwa niyo kafu muvuga
iyo association ifite ikibazo ntago bahuruza FIFA bivuga ngo ntago bahuruza CAF bahuruza RG ntago cemwe jambo seconda rimwe ntago cemwe jambo seconda rimwe oya ntago seconda rimwe ari cyo cyose wari mukomozaho yego niba association zose zireberwa muri RGB yego ni nkuko natwe dukoze hari ikibazo kibaye hano bireberwa muri RMC ntago twajya muri Ferwafa sibyo cyane kandi dukora iki kandi cyo ariko gusobanura nvuga ngo RGB n'ubundi agomba kubirimo kuko Rayon Sports na association wende ibyo ibyo twagaya n'uburyo RGB wenda tushobora kuti uburyo akemeye kino kibazo RGB ntago ikemura ikibazo cya resulta ku cyarezulta ariko ikemura ikibazo cya association mu miyoborere wari president wayo urakoze cyane urakoze cyane urabona Rayon Sports ipfa kubijya ku kibuga gakina n'ibindi muri ADP yasanga muri ADP harimo ibibazo bya moko by'injyane Kandi ibyo bintu byose ugomba kwitwara rimwe hari abantu hanze aha biteguye kukotsa kukurasa mugani bitewe nuko izo resulta nizabuze iraba true yari impamvu yo kumenya umushinga buretse banza umusubirize n'umugati oja buretse gato buretse gato buretse umushinga urumva jewe no buretse gikundiro buretse ikiganiro nge bashaka ijambo nane tuba turi mu kiganiro ariko twanakugura ibitekerezo twe turaduhana ijambo karere urumva kuko rero ndashaka ikintu gihari